Izina ry'umwana wawe ni impano ya mbere uzaha umwana wawe. Kubona izina bishobora gufata igihe kinini, kwegeranya amazina no kuyatekerezaho ni iby'agaciro. Hari amazina menshi kandi meza, ariko ushaka guhitamo irikwiranye n'umwana wawe. Ushaka izina ukunda azishimira kwitwa rikazamukuza. Kugira ngo tugufashe guhitamo vuba kandi byoroshye, tugiye kurebera hamwe amazina wahitiramo umwana wawe w'umukobwa. Ni amazina meza kandi agezweho. Tudatinze cyane, izina rya mbere ni izina Olivia. Olivia ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura igiti cya olive. Izina rya kabiri ni Amelia. Izina rya kabiri Amelia ni izina ry'Ikilatini rikaba risobanura ukora kandi akagira ishyaka. Izina rya gatatu ni izina Luna. Ni izina ry'Igitaliyani rikaba risobanura ukwezi. Izina rya kane ni izina Olga. Izina Olga ni izina rikomoka ku Kirusiya rikaba risobanura umunyamugisha. Izina rya gatanu ni izina Iris. Iri zina rikomoka ku izina ry'Ikigereki rikaba risobanura umukororombya. Izina rya gatandatu ni izina Morgan. Ni izina rikomoka ku Kiwelsh rikaba risobanura uwavukiye mu nyanja. Izina Ornella rikomoka ku Gitaliyani. Iri zina rikaba risobanura umucyo. Izina Doris ni izina rikomoka ku Kigereki rikaba risobanura impano. Izina Lucinda ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura urumuri. Izina Nancy ni izina rikomoka ku Giheburayo rikaba risobanura ubuntu. Iri zina ni izina Bella, ni akazina keza cyane. Iri zina Bella rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura mwiza. Izina Zara ni izina ryiza cyane rikomoka ku Cyarabu rikaba risobanura indabyo. Izina Nova ni izina ryiza cyane rikomoka ku izina ry'Icyongereza risobanura urumuri. Izina Darcy ni izina rikomoka ku Gifaransa rikaba risobanura umwijima. Izina Mori ni izina risobanura inyenyeri y'inyanja. Izina Aurora ni izina ryiza cyane rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura umuseke. Izina Shania ni izina ryiza cyane rikomoka muri Amerika rikaba risobanura mwiza, ku rundi ruhande rigasobanura mu nzira yanjye. Izina naguhitiyemo ryiza cyane ni izina Megan. Iri zina rikomoka ku Kiwelsh rikaba risobanura ikintu cy'agaciro. Izina Jasmine ni izina ryiza cyane rikomoka ku Giperesi rikaba risobanura impano y'Imana. Belle ni izina ryiza rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura umukundwa. Izina Eliza ni izina ryiza ry'Igiheburayo rikaba risobanura byahanuwe n'Imana. Izina Aurora ni izina risobanura umwamikazi wa zahabu. Izina Isra ni izina rikomoka ku Giscottish, iri zina rikaba risobanura uturuka muri Israel. Izina Ava ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura inyoni. Izina Lily ni izina rikomoka ku Cyongereza rikaba risobanura kera. Naho izina Ivy ni izina rikomoka ku Cyongereza rikaba risobanura intwari cyangwa se indahemuka. Izina Freya ni akazina keza cyane, ni izina wakwita umwana wawe w'umukobwa. Iri zina rikaba risobanura umugore w'umunyacyubahiro. Izina Isabella ni izina rikomoka ku Giheburayo rikaba risobanura isezerano ry'Imana. Izina Mia rikomoka ku Gitaliyani rikaba risobanura uwanjye. Izina Willow ni izina rikomoka ku izina ry'Icyongereza rikaba risobanura umudendezo. Izina Siena ni izina rikomoka ku Gitaliyani rikaba risobanura umutuku wijimye. Izina Sofia ni izina ryiza cyane rikomoka ku izina ry'Ikigereki rikaba risobanura ubwenge. Izina Elsie ni izina rikomoka ku Giscottish rikaba risobanura byahanuwe n'Imana. Izina Rosie rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura iroza. Izina Grace ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura ubuntu bw'Imana. Izina Milly ni izina rikomoka ku Kidage rikaba risobanura umunyamwete. Izina Emily ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura mukeba we cyangwa se uwo bahanganye. Izina Desi ni izina rikomoka ku Cyongereza rikaba risobanura ijisho ry'umunsi. Izina Evi ni izina rikomoka ku Giheburayo rikaba risobanura ubuzima. Izina Ella rikomoka ku Giheburayo risobanura ubumana. Izina Maya ni izina rikomoka ku Kigereki n'Igiheburayo rikaba risobanura amazi. Izina Charlotte ni izina rikomoka ku Gifaransa. Iri zina rikaba risobanura ugira ubuntu cyangwa se muto. Izina Harper ni izina rikomoka ku Cyongereza rikaba risobanura inanga. Izina Aria rikomoka ku Gitaliyani rikaba risobanura umwuka. Izina Bonnie ni izina rikomoka ku Giskotishi rikaba risobanura mwiza. Izina Ada ni izina rikomoka ku Kidage rikaba risobanura umunyacyubahiro. Izina Esme ni izina rikomoka ku Gifaransa risobanura gukundwa. Izina Maisie ni izina rikomoka ku Giskotishi rikaba risobanura isaro. Izina Mila ni izina rikomoka ku Gisaruviki risobanura ukora cyane. Izina Arabella ni izina rikomoka ku Kilatini rikaba risobanura kwiyegurira amasengesho. Izina Mona ni izina ryiza rikomoka ku Ki-Irish rikaba risobanura uwavutse. Ndabashimiye mwe mwabanye natwe muri ubu busobanuro bw'amazina. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano kuri YouTube channel yacu, kora subscribe ujye ubana natwe mu busobanuro bw'amazina atandukanye n'ibindi biganiro byiza kandi byubaka. Turabakunda cyane, naho ubutaha.